What's up guys, mumeze gute? Ndi Kigali. Ndashaka kubereka aho ndi kano kanya ndano yitwa Kicukiro Kagarama ndakeka. Abantu benshi cyane mu muhanda. I hope ndagira za Remera. So turi mu kagendo hano. Kare. Turimo turagenda hariya. Turagiye kureba inka. Amwashyizemo za poivro n'ibindi byose. Okay. Suhuza. Komera cyane, komera ahubwo komera rwose aho ndagusuhuje rwose usuhuje nde ni Karesebo n'uruganda narwo ndumanyi na Swahili mina yua hakuna shida kila kitu yote tunajua iko mzuri sana ona mdogo yangu wenyewe alinifuata ngenda shaka kugira nk'urwibutso n'urwibutso gusa nzagiye nirebera isombe ko musekura murakoze cyane so muri kano gace harimo abantu benshi cyane cyangwa n'abantu bakeya bajya guhinga mu masangapi mu gitondo kare mzee wako kuki utagiye guhinga unaona kwa upande wangu sikika nikueleze kutoka nilizalika kutoka tangu zamani ningekuaga hapa lakini nililima tena nilichoka basi ulichoka hutaki kulima tena cyangwa n'abagore gusa hano bajya guhinga n'abagabo barahinga cyangwa reka nkubwire n'ikinyarwanda cyiza kuko nacyo ntacyo ngitego abantu bahangaha barakora cyane numvishije yuko hano mu simbizi niba ari icyaro yuko abantu bafite urukundo rw'ukuri yuko abantu bakundana nyabyo bitandukanye n'abantu bo mu mujyi ibyo ni ukuri cyangwa ni ibihuha numvishije ntabwo ari ukugerageza ni nako turagerageza so abagabo ba hano bakunda abagore babo neza babafata neza nanjye ndangizanyije n'umugore imyaka 45 ubone ko atari yahukana ngo arare oya were kumvangira niba abagore rero hari ikintu cy'abagoyi bavuga ngo abagoyi nibura ubonye umugoyi ngewe ndiwi ariko nta rubanza ngirana n'umugore wanjye n'abana banjye nta rubanza ngirana nabo numvishije koko hano mu bice byino iyo bitari mu mujyi yuko abakobwa cyangwa abasore mu by'ukuri bakundana atari ibintu by'uburyarya ntago iyo mukunze nk'umusore muhitamo mushingiye kuki ngo bashingiraho cyangwa bashingire ku butunzi cyangwa wenda kuki ni kubwiza kuko wabonye ko ari mwiza urukundo rwawe hagati nawe mugakundana natungoye cyane kugera mu mujyi abantu bose bari kumbwira yuko urukundo rwabo rushingiye ku mafaranga so nifuje rero kugera hano mwe mubimbira uko mubyumva ntabwo ari amafaranga burya reka nkubwize ukuri ku kigo y'icyanjye uretse ko nta n'icyo mvuga byinjiyemo imbere kuko ntabwo natojwe inangaha abantu bakavukire bakundana kurenza n'ukundi yewe birenze n'abandi bantu babaho muraho neza mwabanza kutwibwira amazina yanyu uti Ishimwe Evariste. Okay, Ishimwe Evariste. Urakoze cyane kuba twemereye ko twagirana ikiganiro uyu munsi.
uyu munsi ndashaka kugira ngo nkubaze umukobwa w'i Rwanda kugira ngo umufatishe mu by'ukuri agukunde bisaba iki? umukobwa w'u Rwanda kugira ngo umufatishe kugira ngo wumve yuko agukunze by'ukuri bisaba iki? biragoye. Biragoye cyane, wadusobanurira? Biragoye kabisa. Urabona nk'abakobwa b'iyi minsi baba bashaka ibintu by'amafaranga, azahara amafaranga gusa, agiye mu buzima nta mafaranga ngira. Rero ni ukuvuga ngo araza yatanga n'amafaranga ufite akigendera. So ni ukuvuga yuko rwa rukundo tuzi rwa kera aho umuntu nta ruhari, so bose baza bashakisha gusa amafaranga. Iyo asanze iyo afite murabana yashira usanga umuntu agukunda by'ukuri. Kuri ubu ngubu se waba ufite umukunzi? So biri guterwa n'iki rero? abo mbona bose ni nk'abo ndi kukubwira. So bose baza bashaka yuko ugira icyo ubahereza, basanga n'amafaranga agahita yiciraho. Ko bitoroshyera? Ntabwo byoroshye kabisa. Ngo uzabona n'umuntu rero gukunda bya nyabyo biragoye. None se ni iki cyabiguhamiriza yuko agukunda twirengagije amafaranga? Reka tuvuge yuko noneho wabonye wa mukobwa ukaba utekereza uti arankunda kano kanya, ni iki cyabiguhamiriza yuko yagukunze? Kuko hari uwo maje kuganira nawe arambwira ati abakobwa bazima bari mu cyaro, sinzi yuko baherereye mu cyaro gusa, ariko nkawe uramutse umubonye atari mu cyaro, ni ikihe kintu cyakwereka yuko koko agukunda? N'abagera mu cyaro bagahinduka. N'abagera bavuye mu cyaro bagahinduka. Mu cyaro bari abakobwa bose. Ubwo ntabwo nabanga abakobwa bazima bari mu cyaro gusa, ahubwo bose barahari. Saba bisaba atari beza bose barahari, ahubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo ubone yagukunze nawe ukabyibonera biragoye cyane. Ushobora kuba ari wa muntu mubonana kenshi, urugero wenda akaba ari umuntu mukunda kubonana cyane, ni ukuvuga ngo ni kuri telefone gusa, harabiyoberanye. Yego. Mwaba muri kuvugana cyangwa se nk'igihe muhuriye bakabwira utuntu twose nta kibazo, cyangwa se kuri telefone akakwemeza buryo cy'ibintu byose, ariko uwo muziranye neza mbese byaba na ngombwa ukagera ukaba wanagera n'iwabo ukamutunguka no kunamenya. Yego. Biragufasha cyane kumubona. So ugomba kubanza kumumenya neza 100% kugira ngo usobanukirwe neza yuko kumenya arabiyoberanye byo ndabizi. Murahurira hano najya hari ahijya ahure n'undi bavugana, reka kwemeza buryo ki ari wowe gusa. Okay, Vanessa, turagushimiye cyane kuri uyu mwanya wawe duhaye, kandi nizera ko turongera kugirana ibihe mu gihe turaba tukiri hano. Urakoze cyane. Sawa.
munsi ndi kumwe na directeur wo kuri Apaperi, umudirecteur mwiza cyane watweretse ikigo akaba yanatusangije amateka y'ikigo cyacu. Yego. Apaperi, ishuri riri muri Gasabo Remera hafi na Sonatube, rifite uburambe bw'imyaka irenga 30 mu burezi. Rikomeje kwesa imihigo mu kurera u Rwanda ndetse n'amahanga. Abana biga umunsi wose uhereye mu mashuri y'incuke maternelle kugeza mu mwaka wa 6 primaire. Kuva muri maternelle kugera mu wa 2 primaire, abana biga mu Gifaransa, abakuru kuva mu wa 3 kugera mu wa 6 primaire bakiga mu Cyongereza n'Igifaransa. Twigisha programme nationale na programme zijyanye n'ubumenyi bw'ikinyejana cya 21. Harimo coding na robotics. Bidatinze kandi tuzabazanira programme internationale. Abana ba Apaperi bazwiho ubuhanga muri science ndetse no kuvuga neza indimi z'amahanga. Mubyeyi ntuhangayike, ishuri rifite amabisi atwara abana kandi uretse amafunguro meza ahabwa abana bose. Abana bo muri maternelle bagenewe kuruhukira nyuma bagakomeza amasomo. Ubuhanga mu guhanga udushya, integanyanyigisho n'imfashanyigisho bigezweho, kwita ku bana bya kinyamwuga, ingendo shuri, public speaking na debate, siporo no kuvumbura impano z'abana niryo shingiro ry'ubudasa bwa Apaperi. Babyeyi mugana Apaperi barerera abo bajyambere. Twatangiye kwandika abana bashya ni buri munsi mu minsi y'akazi. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 23 21 54. Apaperi, igisobanuro cyazaza heza ho mwana wawe. So nizere yuko uzazana abana banyu hano kuri iki kigo. Ni ikigo kizima cyiza cyane.